Please, please, please. Ibi bintu iyo tugiye gutangira kubikora, hari ikintu nshaka kubasaba. Mu by'ukuri ibi bintu biragoranye kandi ni n'ibintu abantu tugomba kubanza kwitondera. Mbere rero yuko tugiye gukora iyi experiment, ndagusaba ko nibuze twambara ubwirinzi, ama protection, hari amaga. Ni byiza ko ibiganza byawe bigomba kuba bitwikirijwe cyangwa se biri protected by glove. Ikindi nuko experiment tugomba kuyikorera hanze y'umuriro. Nta mpamvu yo kwegereza experiment ugiye gukora umuriro ushobora kwisanga byateje fire. Ikindi nsaba abantu ko nta mpamvu yo gufata produit chimique ngo uyishyire ku rurimi ngo urimo uratestinga, urimo uraguta ngo wumve uko bimeze. Oya, ntabwo ari byo. Ushobora kwisanga ururimi rwatobotse, rwacitse cyangwa se ugasanga bigukorujemo ikindi kibazo. Ikindi nababwiraga ni uko tugomba gukipinga abana hanze ya experiment. Nta mpamvu n'imwe yuko dukora experiment abana bahari. Umwana ntuzi ushobora kurangara akatugasanga umwana abishyize ku rurimi cyangwa se ku munwa, ugasanga bikugizeho ingaruka. So ibi byose rero ni amabwiriza asabwa kugira ngo ibi bintu tubashe kubigendamo neza. Murakoze. Twongeye tubahe ikaze rero nshuti bakunzi banjye, mukunda cyane kandi nanjye ndabakunda. Nongeye kubaha ikaze rero, tugiye kongera kwiga ubundi bwoko bw'isabune, isabune yo gufurisha mu rugo, isabune ushobora gukoresha n'indi mirimo itandukanye. Mbibutsa ko rero ubagezaho ikiganiro kijyanye no kwihangira imirimo cyangwa se no gukora isabune cyangwa se n'andi moko menshi y'ibyo dukenera mu rugo, nanjye Professor Baudouin, kuko musanzwe muzi akenshi mukunda kunyiyambaza mukampamagara kuri izi nimero ziri kuri screen yanyu. Ni byiza kandi ndabashimira. Mureke rero dufatanye twiteze imbere. Dutangira rero ngiye kubereka ukuntu dushobora gukora toilet soap, liquid soap. Reka wenda dukomeje twinjire muri gahunda y'uburyo iyi sabune dushobora kuyikoramo kandi ikatugirira umumaro. Mu by'ukuri nk'uko mubibona kuri screen yanyu, tugiye kureba ukuntu dushobora gukora toilet soap dukoresheje ibi bintu bikurikira. Wenda aha ngaha nk'uko mubibona, tugiye kureba ese uramutse ufite litiro 20 z'isabune, ni iki bisaba kugira ngo izo litiro 20 z'isabune zishobore kuboneka. Hano rero ntabatindiye, nagerageje kwita ko mbereka ingano ya produit chimique tuzakoresha na quantity. Ni ukuvuga ngo tugiye kureba ama ingredients, none tunarebe na quantity z'ibyo tuzakoresha kugira ngo nibuze iriya sabune ibashe kuboneka. Litiro 20 mwese murazizi, tugiye kureba noneho ingano y'ibyo tuzakoresha kugira ngo isabune yacu tubashe kuyibona. Hano rero mu by'ukuri tugiye guhera kuri nitrosoro. Nitrosoro nk'uko muyibona hariya ni imwe muri produit chimique yifashishwa cyane. Nitrosoro mu by'ukuri ni produit chimique yifashishwa kugira ngo tubashe kwikorera isabune turimo tuvuga. Noneho tukagira na sulfonic acid nk'uko muyibona hariya, nayo ni produit chimique dukoresha. Hano rero yuje ku rundi ruhande hari caustic soda cyangwa se sodium hydroxide, nayo n'indi produit chimique dukoresha kugira ngo iyi produit cyangwa se iyi sabune yacu ibashe kuyirute kuboneka. Hari soda ash nayo ni produit chimique dukoresha kugira ngo nibuze twizere neza ko iyi sabune yacu ifite ubuziranenge. Mu by'ukuri rero aya ngaya ni ama produit chimique buri muntu wese cyangwa se n'ushaka gukora isabune, iyi sabune abashe kuyikora yumva nta kibazo gihari. Ntabwo ari izi gusa zonyine, dufite n'izindi produit chimique nazo twifashisha kugira ngo iyi sabune yacu ibashe kugerwaho. Iyo urebye rero kuri screen, dufite iyo bita Texapo, tukagira formaline, tukagira parufe, tukagira
sodium lauryl sulfate tukagira sodium triphosphate tukagira na kara izi produits chimiques ni ngombwa mu buzima bw'isabune tuza producing wenda usubiye inyuma gatoyi hano hari amoko y'ama produits chimiques maze kuyabwira none tugiye kureba ngo ese kugira ngo iriye sabune iboneke zira litiro 20 ziboneke tuzifashisha quantity ingana iki ya nitrosoro tuzifashisha quantity ingana iki ya sulfonic acid tuzifashisha quantity ingana iki ya caustic soda na quantity ingana iki ya soda ash hano rero nitrosoro tuzifashisha koko nitrosoro iratubuka cyane ariko ahangaho kugira ngo zira litiro 20 zizaboneke tuzifashisha agakombe kamwe kagakombe mukoresha mu rugo kamata kuzuye nitrosoro sulfonic acid nabwo tuzakoresha ikiro cyane cya sulfonic acid cyangwa se litiro imwe nkuko mubibona hariya kuri screen yanyu caustic soda nabwo tuzakenera kimwe cya gatatu cya tin milk cup nubwo ngo ni kagakombe nababwiraga ariko tuzafata kimwe cya gatatu cyako kugira ngo iyi sabune tubashe kuyikora sibyo gusa tuzakenera na soda ash soda ash nayo tuzakenera kimwe cya kabiri cya tin milk cup no kuvuga ngo ni cya kabiri cya kagakombe kugira ngo wenda hanga turimo turabivuga dukoresheje ibipimo by'ibikoresho dutunze mu rugo ntago hanga twabikoresheje dukoresha umuzani ariko ubundi ibi nabyo bigendeyeho ibintu birakunda cyane ugasanga isabune twashakaga turayibonye hano rero tuzakinira Texapo ni hari utuyiko twabugenewe mu rugo dukoresha utuyiko turi hagati ya dutanu na dutandatu wakoresha dutanu wakoresha dutandatu nuko isabune yawe uzayibona tuzakinira formaline nayo tuzakoresha utuyiko turi hagati ya dutanu na turindwi twuzuye neza twa formaline kugira ngo isabune yacu ibashe kuboneka parufe nayo ushyiramo parufe bitewe n'uko byumva n'ukundi iri kugenda ihumuramo ariko parufe nayo ubwayo ntabwo irenga utuyiko tubiri twa parufe sodium lauryl sulfate naho tuzafata hagati y'utuyiko dutanu na dutandatu kugira ngo tubashe kwikorera iriya sabune yacu y'amazi hari sodium triphosphate nayo ni hagati y'utuyiko dutanu na dutandatu tugomba gukoresha noneho ibara naryo ushyiramo ibara rigerereye ntabwo wita ko ufatiraho ngo ukoreshe ibara iyo ushyizemo ryinshi ushobora gusanga wisanze mu by'ukuri isabune yawe yabaye fonse cyane kara yabayemo nyinshi cyane bisaba ko ushyiramo kara ku kigero nibuze gisa naho kitarambiranye cyane nubwo ngo nkuko twashaka ko du producing isabune nibuze ya litiro 20 ingano y'amazi nibuze nayo ugomba gutegura nibuze amazi angana na litiro 19 ni ukuvuga ngo ni ya bido ubundi usanga ugiye kureba neza wasanga nabwo amazi ajya kungana neza isabune uzajya uzaproducing aha rero mu by'ukuri ni quantité narimbabwiye quantité tuzakoresha mbabwira n'uko kuko ama produits chimiques tuzagira ute tuzakoresha hano rero twihuse reka twenge methods of preparation ni gute dushobora kuprepara kugira ngo iriya sabune yacu ibashe kugira ute kuboneka preparation nta yindi rero ahangaha tugiye kureba noneho ngo ibi bintu izi produits chimiques bigenda bite kugira ngo kimwe cyinjire mu kindi kugira ngo rero kimwe cyinjire mu kindi gikorwe neza ahangaha kwikubitira nk'uko mubibona tuzadisolvinga caustic soda muri litiro imwe y'amazi kandi utegereze nibuze iminota 30 kubera ko iriya caustic soda irashyuha cyane uko igenda ishyuha ni nako ishobora guteza ibibazo so urayivanga ukayivangira mu mazi noneho ugategereza akihora nyuma y'imaze guhora nibwo ushobora kuba wayikoresha hano badusaba ko twayikora tukayitegereza iminota 30 cyangwa se
iminota 30 idakunze ushobora no kurara uyikoze niba uteganya kuzakora isabune ejo noneho ikarara ikoze ukayibika mu kantu kabugenewe igahora neza kugira ngo ejo uzayikoreshe yamaze kuyiruke yamaze guhora noneho rero ikindi nuko tugiye kuri step ya kabiri tuzafata ya soda ash dushingiye kuri ya kantite nababwiye haruguru nayo tuyivangire hehe mu mazi nayo dutegereze iminota 30 kuko ntatandukaniro riri hagati ya soda ash ntatandukaniro riri hagati ya caustic soda ntatandukaniro riri hagati ya CMC bivuga ngo izi zose ni produits chimiques zikorwa tugasigara dutegereje bikorwa mbere tugasigara dutegereje ko tuza kuzikoresha zamaze kuzuza ubuziranenge gatatu rero hari nkuko mubibona kuri screen yanyu ni iki tuzadisolvinga hano tuzadisolvinga sulfonic acid sulfonic acid nayo tugomba kuyikora noneho tukayikora twongeramo parfum nubwo ngo hari kuri step ya gatatu sulfonic acid tuzaba tuyifite noneho tuyivangire muri ya solution ya caustic soda solution ya soda ash nubwo ngo tuzabyongeramo twongeremo parfum twongeremo texapo twongeremo n'amazi make ariko ingano y'amazi tuyishyiramo bitewe n'uburyo uri kugenda wumva ko isabune yawe uri kugenda ibyimba ibi rero numara kubyongeramo uzafata stirling rod yawe uvange ugenda ubivanga kuko nta kintu ahangaha ushobora gukora utabivanze tugomba kubivanga kugira ngo kimwe kinjire mu kindi noneho ikindi rero ni uko tugomba gufata kuri step ya kandi tuzafata sodium lauryl sulfate noneho dushingiye kuri yangano nayo tuyivangire mu mazi nyuma yo kuyivanga nayo nta kindi kizakorwa ni ukuyivanga muri ya solution za mbere kugira ngo kimwe kibashe kwinjira mu kindi hano rero ku rundi ruhande nk'uko mubibona kuri step ya gatanu tuzafata sodium triphosphate nk'uko mubibona cyangwa se nk'uko nayibabwiye nayo tuyivange mu mazi nubwo ngo buri produit chimique tuyivanga bita muri container itandukanye n'indi noneho tukaza kubihuriza hamwe ahangaha rero sodium triphosphate nayo tuzayivanga mu mazi noneho kuri step ya gatandatu dufate nitrosoro yakanditse noneho hano dushobora gukoresha nitrosoro cyangwa se tugakoresha CMC kugira ngo nayo ibashe kuza gukoreshwa kuko rero nanabibabwiye ahangaha iyo wakoresheje nitrosoro si ngombwa ko uba wakoresha CMC kimwe muri cyo gishobora gusimbura ikindi ariko bibaye byiza nabyo ushobora no kubikoresha hamwe ntacyo bitwaye noneho rero nanabibabwiye ko nitrosoro ikorwa mbere y'igihe cyangwa se CMC ukabikora mbere y'uko utangira gukora solution yawe kugira ngo solution ize kubasha kugenda neza mu by'ukuri izi ni prosesi nababwiraga z'uburyo ushobora gukora isabune yawe mu gihe kitarambiranye cyane pe kandi ibintu bikaba byagenda neza rero icyo ni mbisabira nta kindi mumfashe mukore subscribe mukore like mushiaringe mukore comment birashoboka ko hari inshuti zawe ufite ushaka gusangiza ibi bintu kubaza kihangira imirimo basharinge barebe iyi video aho batumva bambaze nababwiye ko kwikubitiro harimo nimero yanjye kuri screen muraza kuyibona rero ibi bintu byatugirira umumaro twese tugize dute dufatanije ahangaha murabona mu by'ukuri isabune ushobora kuyipakinga ushobora kuyipakinga mu buryo butandukanye umuntu ukoresheje utu tuntu aka kantu aka ni ka gacupa nababwiye aka ngaka ni ka gacupa ka sanitize ushobora kugakoresha kugira ngo nibuze umekingishwa ko isabune yawe ipakinze neza ibi ni ibikoresho byose bidufasha kuba wapakinga isabune yawe neza kandi nta kibazo kirimo reka rero mbashimire mvuge ngo ikiganiro nakagaruka Imana ibahe umugisha.